Igihugu cyacu kibaye ubukombe mu bihugu byinshi, gitwara ibikombe, imiturirwa irubaka ubutitsa, imihanda nayo sinakubwira, umutekano wabaye wose, amahoro nayo arukwira rwose, tutereka dusagurire n'abandi. Cabo Delgado barabizi. Ubu u Rwanda ruravuga ubutitsa, nyuma y'akitso bagasubirana, nyuma y'akadomo bata u Rwanda, nawe uti: "Wow, that's my country." Ariko dore urengeje ukwezi usibiye ukundi, umwaka urashize ukora ubucuruzi buri munsi, nta misoro, nta mahoro, ubizi neza ko ntawe dukura, nta nyanja, nta mazutu na peteroli. Nyamara abana bakeneye kwiga, babigisha bagahembwa, ibyumba by'amashuri bikaba byinshi, ingabo z'igihugu zikabona byose ku mutekano ukomeza uganze, amavuriro akagirwa menshi, abayakoramo n'abandi bakozi ba leta bagahembwa. Dore ibyo byose nta misoro, nta mahoro, nta na kimwe cyabaho. Imisoro kandi ga ntacyo yica mu bucuruzi bwacu bwose, cyane ko yishyurwa ari mike ugereranyije n'ayo wabonye. Ahubwo buriya utugira inama iti: "Ishyura uko winjije." Ubwo ugomba kumenya neza nyine ko ugomba no kwicara uko winjije, umubyeyi mu bandi. Hari n'umusoro ku nyungu abenshi bita umusoro ku musogongerezaho nyine, kuki usogongera akaryoshye ukirinda guhaha abandi. Ubwo bunyarwanda ndabukemanga. Kwishyura imisoro ni ingenzi iyo ari yo yose uko iri kose, nta burenganzira na bumwe yica, nta n'ubukungu igicubya rwose, ahubwo ibukomeza uko bwakabaye. Ese aho wari uzi ko uwishyura neza igihe kigera nawe agahembwa? Karake rero yabwiye Karora: "Tuzambwirire Kalisa abwire inshuti mu Kabarisa ngo niyongera kujya kwishyura imisoro azamubwire bajyane, ngo we ibyo ntabwo abimenyereye." Ntibikiri ngombwa, wowe fata telefone yawe nkubwire uko umenyekanisha imisoro n'amahoro ugomba. Biroroshye cyane, ntibigora. Kanda *800 maze ushyireho akadirishya cyangwa urwego nk'uko bivuga, ukurikiza amabwiriza ahari, wuzuze n'amakuru usabwa. Wakoresha n'interineti, internet ubwo mu ruzungu, winjiriye ku rubuga www.rra.gov.rw. Rwa Rwanda rwarakeye, ibyahise burya si byo by'ubu. Iyo umaze kugera kuri urwo rubuga uhitamo imisoro y'imbere mu gihugu n'umusoro ushaka kumenyekanisha, maze ukuzuza amakuru bagusaba. Kwishyura aho wishyurira aho ushatse ukimara guhabwa nimero yawe kuri telefoni no kuri banki MobiCash n'ahandi ushaka, maze ishyaka ryawe rikarukwira, umusoro wawe ukubaka u Rwanda. Dore rero ubu ndakubwira nkwingingira ibikureba, ariko kwishyura umusoro urabigomba budacya, ukongera ukabikerensa, ubucuruzi bwawe bakabufunga, ugacibwa n'amande yo kurenga ukanga kwishyura umusoro. Erega nta misoro nta mahoro, amahoro yahungabana kandi niyo duhanze amaso.